umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsiri yahaye gasopa abantu batandukanye akoresha imbuga nkoranyambaga anakomoza kuri Pastor Mutesi na Pastor Claude aravuga ati ngo barambaze ngo banyishe sinapfa ngo bantera nkajya ngo bamute stress ngo baranzengereje ngo ntibatuba mumeka ngo basi ngo kandi ari wowe ukora prank ugatuma baza kuvuga ngo hari abantu ngo bafite ngo amadini ngo banakomeye hano mu gihugu ngo ibyabo biramutse bigiye hanze ngo isi yabota bariko baravuga weyewe data we gusa njyewe nasaba ahubwo ntibazihanangirize barabonyine bazihanangirize na barabo ubuhanuzi hari n'abandi b'ubuhanuzi baza ngo na 94 ngo bijya kuba ngo mwari mwahinduye ubusa ngo ubuhanuzi ngo bw'abahanura kandi u Rwanda ntabwo ari igihugu kiri cyonyine ku isi ku buryo buri gihe ari cyo gihanurirwa amahano gutese gute ejo bundi muri 2000 baradutogosa bamwe bajya kurara ku ma stade none tugeze 2024 bodaboda zacu baraziba bodaboda barazitwara nyuma yaho gato ya 2012 ngo abamaya bahanuye imperuka abantu barara bapapayitse byose biranga none tugeze 2024 ngo haje urimo kuvuga ngo hari inka zabazwe ngo hanyuma ngo bwizo nka ngo ni ibisobanuro arabyumvise bigeze hagati numva gukomeza kubiba amatwi turabamaganye u Rwanda ntabwo ari igihugu bajya kunywamo mugende mujye gushaka kandi mugwa cyangwa babohereze mu ngurube mu mugana ujye ukugwa mu nyanja Imana imbabare kuba kano kantu nkavuze ntagateguye nababwiye ngo hari ibimanuka aranye mu buryo ntazi uburyo bimanutse mujye mubyakira gutyo mpagaze hano ndabigamburuje mpagaze hano ndabivuguruje ibingibi bavuga abandi bari gutandika intoryi abandi bari gutotora imiteja abandi bari gutonora ibishyimbo abandi barimo gutonora tungurusumu abafunga imifungo y'intoryi abafunga imifungo y'imboga undi ari muri yesu araje mube maso bari gushakisha ahubwo babandi barimo gukora ibyo ngibyo bagatangira kugenda bamusorora mwamuha ijana undi amuha magana undi amuha igihumbi undi amuha bita ni ibiki wakira gute umuntu uvuga ngo men are trash uwo muntu aba afite ikibazo ni gute umuntu wagize se akanamurera akamukuza akamugira uwo ari we ashobora gutinyuka akavuga ngo men are trash bari abantu munabimenye mbibabwire uno munsi rero ndangurure n'ijwi abafeministi amasomo mwaje kwiga mu isi yarabatsinze ahubwo urimo urorora ingeso mbi z'abakobwa bazatangira kujya babura abagabo bakajya gukubana aho kugira ngo umugore azamutoteza amunnyeho mu nzu ye yiyubakiye agahita atangira kujya induba ubundi niwo mugambi ni ukuvuga ngo hari ikintu cyo kugabiranya abagore n'abagabo kubateranya kugira ngo noneho sasa ntibumvikane ntibabane noneho nibananirwa kubana ubwo nyine umukorombya uhita ubona akazi mukorombya numara kubona akazi biragenda bite ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si ibyo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenwear Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe ndabasuhuje nigemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda makana kurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu na 3D TV Rwanda jyewe nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Monko mama mugwiza umeze neza Shaulini muramubona ukuntu mba ndimo kugenda nkora babyita gutya kudirije kudiri eh nayinze nyinze ngo kudirije ndamukanyo ya Romeo nayinze ngo ni technique zimwe ya ibingibi ni ibindi nyine babyita ngo icye harya oponopono tuba twahuye n'ibintu byinshi tuba twagiye mu bintu hari ibyo tayitse watubwiye oponopono rimwe nabwe oponopono rimwe ako narongiye nyibabwira noneho oponopono ahantu wayihuriza noneho ni sengesho kuri grama wawe nta kibazo rwose njye mfite ahubwo keretse niba ushaka kuzajya mpora nsubiramo ibintu bimwe oya ntabwo ari bimwe ariko hari ikintu cy'ingenzi wakongera ukanobera kuko oponopono ni ingenzi cyane oponopono rero
abantu benshi barayikora ariko batazi ko ari oponopono bakoze. Ngira twibutsemo gato. Iyo wafashe umwanya uki oponopono ikintu cy'ambere irimo n'ukwiyunga cyane na hashize. Kwiyunga na hashize. Kwiyunga na hashize. Hanyuma ugashimira. Ugashimira wundi ukagira ibyo wakira ukajya nibyo wikuramo ukajya nibyo noneho ugumana. Nibyo. Niyo dukora tuvuga ngo padomwa. Ngibuke baze ko ubindusha kandi wowe ari wowe wabyumvise. Nge nitwa ko nabikoze mu gushakashaka ngo nkanabivugaho. Ntago mba mbyibuka buryo unangoye wagaruka ukabimbaza. Pardon moi. Wewe ibaze. Désolé. Merci. Ni ukwiyunga na hashe. Je t'aime. Pardonne-moi. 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 Désolé. Merci. Je t'aime. Ni mugwiza abwira mugwiza Romeo abwira. Nyine ni ukwibwira ni ukwiyunga na hashe ni ukwiyunga ni nibyo wumva bitagendaga neza muri wowe ugatangira kubiremamo ibishyashya. Yego. Eh. Umeze neza. Chanda homeze fresh. Imvura yaraguye ibintu byose twateye byarameze. Hanyuma umuntu umwe wo twari turimo gufasha gushinga shop y'abagwiza yarayishinze irimo gukora. Mse ndashinje ikimana ra. Ntacyo wapfanaye. No gukoresha iryo jambo byonyine bintera ubwoba. Ntacyo wapfanaye ima. Ahubwo ndayishimira ijana ku ijana. Magana abiri ku ijana, igihumbi ku ijana. Ndashima Imana rero, ndashima Imana kubw'ibintu byinshi cyane, ndashima Imana kubwanyu nka wafashe umwanya, ibiganiro byose biri kuri izi mbuga akaba ari ikintu uhitamo kureba. Nshima Imana kubwawe. Nshimiye Imana kuba duhumeka, kuba tuvuga, kuba dufite ubuzima, amagara mazima, dufite ibintu byose dukeneye kugira ngo tubeho neza. Dukomeze tubigwize rero. Yego. Dukomeze tugwize ubwenge, amahoro n'urukundo n'igikundiro n'ubuzima bwiza n'amafaranga no kuyagiramo ubunyangamugayo bwinshi kugira ngo tuzabone n'ubuzima bw'iteka ubugingo buhoraho. Yego. Kandi uwiteka Imana biduhera ubuntu kubera ko ni Imana y'igikundiro ipfumbatura igipfunsi cyayo igahaza kwifuza kw'ibiriho byose twese turimo. Amen. Baratwihanangirije ngo ntitukarondogore. Okay. Kwa munwa jaba ngo tu bavarde trop. Ah, kubera mba ntabyumva rero. Eh, kwa kutabyumva. Kumbi. Barabivuze kuri Siriti, ni barabivuze kuri icano simbizi sigembe kubicangura bingora. Ako mujya mu mpiningira. Grade ta aze ku mpiningira. Dore nguri yarahaze. Ni. Nje mu mpiningira cano yanje shana izamuke. Hanyuma ubwo tuvuye muri mukugwiza reka twemeze reka tugire ibyo twatura ku buzima bwacu. Nabasobanuriye ko buriya kwiyaturiraho ni ijambo rituma ubuzima bwawe burushaho kugenda neza. Kwiyaturiraho ukagira ibyo watura ku buzima bwawe bivuguruza imigambi y'abanzi, bivuguruza imigambi y'abadayimoni, bivuguruza imyuka mibi, bivuguruza babandi bakureba ijisho ribi, bivuguruza imivumo n'imitongero bagushyizeho. Abantu bakuvuga nabi bose, abantu bakureba nabi, abantu bakugirira ishyari, abantu bakwanga usibye ko nta n'umwanya tuba tugomba kubaha iyo wiyaturiyeho ibintu byiza ubahaye akato. Ubahaye isinde, ubakimbije. Tugiye kubakimbiza rero dukoresheje affirmation ivuga ngo kuko nayo turayikora ari imwe gusa. Iravuga ngo je me libère des peurs et des doutes et j'avance avec certitude et enthousiasme. Nihambuye ku nzoba zose, ku bwoba bwose no kugushidikanya. Kandi ntera imbere nizeye neza ahongana nanahishimiye. J'avance avec certitude. Uruzi ko abantu benshi babaho batazi aho bajya. Benshi cyane. Imana iturinde kubaho tutazi aho tujya. Imana iturinde kubaho muri nzapfa nzakira simbizi. Imana iturinde kubaho mbara ubukeye. Imana iturinde kubaho nta gahunda tugira, mbese ugakora ikije ikikuguyeho.
uranabura nabwo nuburwayi dukwiriye kugira ubuzima bufite intego hari igitabo nasomye kandi ndanagifite hano cy'umuntu witwa Rick Warren yego nubwo huzuyemo igikristo cyinshi yego ko buriye tujye tubibwizanya ukuri iyo umuntu yanditse akashyiramo igikristo cyinshi ariko wenda akaba adashobora kuvuga ngo nanditse aya magambo yavuzwe na Yesu nkweretse n'ahantu ari muri Bibiliya wewe utarusoma Bibiliya cyane biraguca ni nacyo nkundira buriya ibitabo by'abahamya by'abayehova yego hamye bayo wo yakubwiye umurongo ahita na ushyira entre parenthèses ukajya no kuwishakira ukagira ukabikabikana kwinjiramo nyine bikakugumamo icyo nicyo kibuzima bufite intego nacyo niko kimeze nacyo cyandika ibintu ukumva bishingiye cyane no kuri Bibiliya ariko ako kantu ko kudashyiramo umurongo cyane ntago nagakunze ariko uko biri uramutse uri nk'umukristo ukaba utagira icyizere wasoma icyo gitabo uri umukristo ukaba udafite icyizere utigirira icyizere kuko iyo tugiye muri buddhisme tukajya muri stoicisme tukajya mu byo bita development personnel tukajya mu bintu byose bijyanye n'izo nyigisho bavuga ngo zituruka mu burasirazuba abantu benshi batemera kuko buriya abantu benshi ntabwo bazemera bitewe n'uko bashyizwemo yuko ngo tuvuka ngo ubuzima bwacu bwarasetinzwe ngo tuvuka ngo buri muntu ngo agira dosiye ngo buri muntu ngo afite deste ngo dufite igeno ngo byacu ngo byanditswe tutaranavuka iyo mana yanditse ibintu tutare twanavuka rwose pe mumbabarire ntabwo nge nayizera kuko ubwo naba nsengera iki se none no gusenga ubwo nabyihorera sinirwe nsenga kuko iherezo ryawe icyo wakora cyose urabona hari utuntu bita marionete abahanga mu kudukoresha bafite intoki baziziritseho imigozi noneho bagafata twa tuntu bakagenda badukoresha hari n'ibipupe bakoresha noneho atari ugukoresha intoki ku buryo ubona turimo kubyina ariko turi gukoreshwa n'intoki z'umuntu uri hejuru ntabwo rero twegaruka nk'uko tumeze ntabwo tuyobowe na niyo deste nk'uko babivuga ahubwo buri muntu amara kumenya ubwenge agafata amahitamo akagira amahitamo y'ukuntu ayobora ubuzima bwe yagira n'ibyago nyine agakubitana n'abamuyobya bakabara mukushumukanye akazajya gukanguka akazajya kwikangura amaze kubyara abana batanu badahuje base cyangwa batandatu cyangwa barindwi akazajya kwigarura amaze kubana n'abagabo bane cyangwa amaze kubana n'abagore batanu ubwenge bukazajya kugaruka amaze kwirukanwa ku tuzi dutanu dutandatu gutyo gutyo ariko ntabwo wavuga ngo hariho dosiye se gute ahubwo dushikame dushyiremo imbaraga cyane duhindure ibitameze neza tureme none hameze neza hatandukanye n'uko ejo hari hameze kuko uyu munsi niba hameze nabi ubwo ni ukubera ko ejo hari hameze nabi uyu munsi nituhagira heza ejo hazaza hazaba heza rero twirinde ubwoba bwo kwikangakanga ngo abantu ngo burango ngo ntabwo banyitayeho ngo ntabwo bamfasha ngo ntabwo banyemera no nutangira kuvuga ngo ntabwo bakwemera wereba kuki Imana ikuvugaho icyo abantu bakuvugaho ukihorere uvuze ibyo by'abapapa abana badahuje base nibuka uyu mudamu numva nasetse cyane ni umwe mu badamu rwose batangaje n'uyu n'umwe nta n'umwana n'uyu n'umwe njya nabonye ndayenyikura hano muri karitsiye wenda ngo mba nagiye ngo abagabo nkabacyura ngo bakamuzana umwana wa mbere mfite ni uw'igicumbi uwa kabiri mfite ni uw'imuhanga uwa gatatu mpetse namubyaye papa we n'uwo kumugena hano wa mugore bavuze ngo niwe mama wa Rwagasabo ngo abandi barabeshya niko banditseho hejuru ngo bamwumvise mama wa Rwagasabo wa nyawe mureke abibeshye ibaze ibyaye bwambukiranye imipaka none se ahubwo mama w'ibiyaga bigari we ntahari ubu hari umuntu ufite umwana w'umunyarwanda akagira w'umutanzaniya agakubitaho umurundi agashyiraho umukongomani agashyiraho umuzungu umushinwa agahita akubitaho umwarabu muri maroke yabyaranye n'umutuniziya yabyaranye afite nk'abana nka barindwi uwo yabyaranye na minwari uwo yabyaranye n'umufaransa ariko ubwo ni ubukungu ucunze neza ujya reka nkubwire impamvu mu bihugu byateye imbere cyaceceka ubwo byateye imbere muri seriye umenye ubwenge yakubera source of income nziza cyane
reka ngo urugero niba arabyaranye n'abagabo tarabo yarabyaranye n'abagabo tarabyaranye na zahuhu zahuhu uwo ari mu rugo afite umwana yitabarije afite umwana yitaho eh yohereza irasiyo agemera muri Zambia ubahise se umwahita avuga ati nimbyohereza wo muri Zambia aravuga ati nimbyohereza ukongomana arabiriki umuganda gahita avuga ati ubungiye kubyohereza sha umunyetiyopiya birije umubirigi nagahita avuga ati ubungiye kubyohereza barabahamba babirabura babirije hariho numvise nawe afite n'umuhungu w'umuhanzi w'icyamamare rwose kuri uwo mugabane w'iburayi ariko nawe ngo yaragiye ngo akabyarana n'abakongomani n'abanyacadi n'abanyegana cyakora uwabucura aza ari umunyarwanda gahunda ariko uwabucura yaraje abakosora urumva rero ko ntabwo wabimenya ntabwo kano kantu karansekeje atari ukubera yuko wenda gasekeje cyane ahubwo n'uburyo abivuga ukumva ari proud cyane zino mbuga rero nazo zirimo ziratwangiza duhagaze wowe none si ibyo bintu ugomba kubisubiramo wapfura byihorera gusa abana bakuze bakamenya yuko wagiye uvuga bimeze gutyo wabakizwa n'iki kugenda bakabagira umwe ngo ni uwo mu mugina umwe ngo ni uwo mu mugina ngo undi ngo ni uwo muri hehari undi ni uwa gicumbi uwa gicumbi undi ngo ni uwe ruhango harya nyibutsa wa mugore yandangamirwa ngo ifite abana batatu ku bagabo bane ubwo hari umwana ufite ba se babiri nta mikino hano nta mikino ufite abana batatu ku bagabo bane abantu bati iyi mesaje niyo kurarura abana nyumvire nawe umbwiye niba ubyumva kimwe nabo sori gato igihe cyose ababyeyi mukibwira abana ko gukora imibonano mpuzabitsina ari bibi murababeshya byinshi ndetse ngo ibiki ngo igihe cyose ababyeyi tukibwira abana ko gukora imibonano mpuzabitsina ari bibi turababeshya zishinde hako rwose none se ubundi reka nkubaze bakubwiye yuko kubuza umwana gukora imibonano mpuzabitsina aribyo bimubuza kuyikora koko cyangwa ahubwo ubimushumurije injira muri filozofi z'abantu ikintu uzabuza abantu uzaba ukibategeje noneho kurushaho burya niyo mpamvu abanyafurika ari abasambanyi cyane niyo mpamvu abanyafurika baribo bagwa mu byaha cyane kuko babyiruka bababwira ngo ntukoreho ntuvugeho nturebeho ntugire yazire kura gatoya agahita ahinduka aba ritazara kubera iki ibaze ariko nk'umuntu w'umusore ngo agize ngo 17, 17, 18 iburayi bahita bagukimbiza ukajya kuba muri geto na mugenzi wawe ubundi bakajya babakurikiranira hafi kugira ngo mudahita mubyara mutabiteganyaga mukomeze amashuri bakomeze babafashe ariko mujye mukora ibyo bintu mubishire ipfa njye niko mbifata hanyuma twebwe ngo agomba ngo kuririmba ngo ari dirije wa korari ngo afite imyaka 26 atagira umugore nihandi rero aba ari muri pawi buri nimugoroba pawi ku gikuta uturi muri korari twose yaratumaze atwegeka ku bikuta byarimba yabona kumumubonana n'umukobwa mukamuca mu idini agahita yinduka umutinganyi akajya yinjira muri gato yinjiranyemo n'umusore bagahita bajya induba ubwo se ibikisuga ngo murumva ibintu muba murimo ngo nta ibyo uwo mumama avuze ntabwo mbyumvishe neza cyane nta nubwo numvise ngo ninde ariko ibyo avuga ni byo ntabwo ubuze umwana gusambana ntabwo umubwira ngo ntukabikore ngo ni bibi ni bibi kandi umubiri we ubishaka umurinda ute ubusambanyi umwigisha kwirinda umusobanurira ibibi birimo kubikora mu kavuyo ukamubwira ikibi cyo kubikorana atikingiye ukamwigisha yuko ubwabyo Imana ibyanga ko barimo gutanga umusemburo ahatariho sibyo akamenya yuko niba ibyo bintu igihe kinageze bikanamubaho bigomba kumubaho avec beaucoup de conscience azi ibyo akora apana kugira ngo ejo azagende namara gusoma icupa atangire kwinjira muri za pangwa n'izimwe za Diamond yaririmbye urumva atangira kwinjira mu myobo ari wapi
fata umwana umwigishe akiri na muto yatari imisembo ubundi biterwa nuko abana bacu akenshi tunabigisha imisembo yamaze kumanuka nta bwenge atarimo kumva za hormone zatangiye kuva mu bwonko ziri gukwira umubiri wose tangira umwigishe hormone zitari zajya mu mubiri umubwira uti rero uyu mwanya we wibanga ugomba kuwurinda ahanga niho n'ubutunzi bwawe buhagaze niho buri Nura mukuhagenza uyu kahagenzura. Wowe ndi kuvuga ko ari ibintu bitatu tugomba kurinda. Ururimi inda n'igitsina. Yo bashe kubirinda buriya ngo n'ijuru uri fite. Rero uwo mwana nago uzajya kumubwira ngo wikore imibonano. Wikore imibonano se gute? Ahubwo mubwire ngo ibi bintu biri sacré. Ntabwo bipfa gukorwa uko bibonye kose. Ariko nibinashoboka ko ubikora. Bikore wikingiye ubikorane n'umuntu wawe muri kumwe apana ibintu byo kuvuga kugumya uvaha ngo wagiye ngo kubikorera kugisozi wave kugisozi wagiye irebero wavuye irebero wagiye imuhanga wavuye imuhanga wagarutse kabuga wavuye kabuga wagarutse igicumbi ngaho ugeze ku Nyagatare urwanda rwose wararuzungurutse ugenda uryama ubwenge buzageraho bunahume akibaza bamugani imyuka mibi umwana abayiraho ku myaka za 18 ntabwo ari imyuka mibi gusa wenda ibyo imyuka mibi haraba n'abatabyemera ariko tekereza uwo murama arimo kugumya agenda asesagura aho ageze hose usesagura si umuhungu kandi si umukobwa ko njyewe kuri njyewe nago mvuga ngo umuhungu ni umukobwa ni ukwiriye kugirwa inama umuhungu ntazikwiriye bose barazikwiriye kuko n'abahungu bafatwa ku ngufu ugasanga umukobwa w'imyaka 29-30 afashe umwana w'imyaka 15 aramwirongoje kubera ko ari cyana cyavumbutse agatangira kukirongoza kubera iki wowe mama we nago wamusobanuriye neza ko ibyo bintu ari uburenganzira bwe abana bafite uburenganzira bwo guhuza ibitsina wari ubizi abana aya ntabwo reka mbivuge umpindura umusazi tugiye mu mategeko ubu naba nkoze icyaha Simbyo kandi urabona ko nyine dusigaye tunamena imiceri gakeya kubera kwikanga ko bagira ariko ni ukuvuga ngo iyo babikora none se babikoranye bari kumwe ari abana babiri hari itegeko ribahana barakubwira ngo niba ari abana babiri bari kumwe bakinye iby'abana abana babo bafite uburenganzira bwo gukina iby'abana ikibi ni uko nk'umuntu mukuru wajyamo ukajya kwivanga muri dosiye z'abana urumva icyo nicyo cyaha ariko abana babo bemerewe gukina iby'abana Nje ubwanje hano mfite experience kuko buri nakubwira ngo ikize niba buri imyaka 5 banzanira umwana mu buryo bumwe cyangwa ubundi nkisanga mfite umwana kandi nje kuri nje numugisha njya mu experience ngo buryo abana bakuru nahereye kubanje abanje banabanje kuwakanira nyine nkiri mu kintu cy'ikidini n'ibiki ariko nabyo byaramfashije nagize ukuntu nabafashije naba ngaba nabo ndi kwakira ubu ngubu none ahangaha ujya kubona ukabona umwana w'imyaka 9 undi bigana araguhamagaye none abana b'iki gihe nta n'ubwoba bakigira nta n'isoni bakigira nta no kwikanga donc basigaye barashize bwa bwoba uhagarara ukavuga ngo abana b'iki gihe niki cyabamaze ubwoba ibaze kugira ngo umwana w'umuhungu w'imyaka 13 ampamagare ambaza undi mfite hano w'imyaka 11 ngo ameze ate ngo mumpe tuvugane umukobwa ngingo umukobwa wanje ngo ni mumuhe tuvugane wakongeraho iki none se njende njamba baze mwega muri hano kuri mu nkurikije uyu mwana urababuza kuvugana hitam urababuza kuvugana eya na telefone zuzuye hano kandi noneho yatanze nimero ya mamerika tanze nimero ya mami ahubwo ni amahirwe wagize kuba yaratanze nimero ya mami akaba ariyo bagiraho ntatanga iyo umutantine uri hano ngo bajye biherera bavugane noneho ntuzanamenye n'ibiri kubera mu nzu yawe uzashiduke gusa kuri 15 baruni yaramaze kwinjira igoro ryarinjiye hariya rero ni ukuvuga ngo amazi yatembye urayareka akagenda cyangwa se byaba ngombwa ukayahana inzira warumbajije ngo ubigenze ute ngo icyo gihe umugina urabareka bakavugana bamara kuvugana ukumva ibyo bavugana cyangwa se ukanabareka bakavugana wowe ukasa nk'uwihejeho gake warangiza ukamwicaza ukamubaza uti mwavuganaga iki yego kandi ukabimubaza neza utarakaye udashyizemo igitsuri kuko niho isi irimo kutuganisha niba twege twarakuze muri cya gihe umwana w'imyaka 18 yabonanaga na mugenzi wari uko bahuriye ku kiliziya
niba twaratuye muhanga tukimukira Kigali akazakomunikana na mugenzi we yasize ari uko yohereje ibaruwa ikagenda kuri tagisi ikazahagarara kuri komine cyangwa kuri segiteri wa wundi akazajya kuyishakayo ikindi gisubiza akagisigaho umukozi w'iposita akayihakura kuko ariho tembra akayizana i Kigali wa wundi nawe akazasubira kujya kuyishaka kuri Sainte Famille yari iposita icyo gihe yakoreraga he yari ndumva oya yakoreraga mu mujyara kwa Makuza yakoreraga kwa Makuza kubavunira kumara ku matelefone nyine Makuza Peace Plaza ari iposita yakoreraga ukazajya kuyizana kwa Makuza ukaza ugasoma mu nzira usoma wongera usubiramo ngerusubiramo bakabika ku mutima ukakisegura none ubafite telefone wale ruraza kuza kubuza amazi gutemba arasenye yonzi byiza yareka tembe neza urumva unayahinzira unamusobanurire neza yuko burya ku myaka ya 11 hari ikintu ataramenya namara kukimenya kuruwa ruje nitangira kumusura kurarujubwo rimo rabyumva turi kugendana abazungu mbangukira gutabara turi kugendana mbangukira gutabara nizitangira kugusura rero uriya muhungu uriya nawe zizaba zaramusuye mu bundi buryo afite akantu katayereshwe ijisho azagushyiraho ugahita ubyara uwundi Diane niwe umwana yitwa Diane mungana ugahita utangira ugahita wisanga ufite kirere cyangwa ufite Aline cyangwa ufite Corodina muri wowe uramenye bigenda kunuku harako nabonye ka video barimo kuvugana ukuntu ngo bagiye gusura umusore ngo bagasomana ya gusomye ngo yeswe munda bivuga ngo mama ugasanga umwana yahatsundi kuko yamumeneye ibanga akamubwira ati nasuye umusore twicarana ku gitanda turanasomana twarebye filime ubundi akamubwira ati oza bino byombo nutabyoza ndabibwira mama ko warebye wagiye kureba filime kuburara umwana akajya yirirwa ari umwami kazi yarayoboye undi wowe ntuzarabukirwa ibibera mu rugo wawe rero nta kindi kintu dukeneye usibye kurekura igihe cyahise twabayemo nk'ababyeyi tukaba mu gihe cya none wishaka ko umwana wabaho nk'uko wabayeho None se ubu ntago byagutangaza usanze ari umukobwa w'imyaka 30 kiri isuge yego barahari bitewe n'ukuntu iwabo bamureze batamwereka ko nunabona n'umwana nujya kubona umwana wo kwa pasiteri ari Maria huze inzoga yakuze yamubwira ko ingo zoga ngo ari icyaha azi ngo yaciye ikiziriko ngibamo inzoka ngo uyinyweye ngo iryana munda bya bindi birivuga ngo bibiliya yavuga ngo ibire neza mu kirahure ngo ariko ngo wamara kuyisomamo ngo ikamanuka munda ngo ikagenda ikekembura ngo nk'inzoka ngo iryana nk'impiri yasoma kumva ntago iryana nk'impiri ariko ahubwo karimo karamuhaswinge agahita ajya horo yava horo ahari akantu kahise kiyandika ku bwonko ke kakutimansi akongera agafata kandi karahure ubwo kakantu yumvise ka gasansasiyo yumvise ejo noneho biramusaba kunywa uturahure tubiri ejo bundi anywe dutatu rosiri random anywe tune ejo bundi mu cyumweru gitanywe dutanu ashobora asigaye anywa icyesi muri nurangiza uvuge uti umwana wo kwa pasiteri umwana wo kwa bishopu yanyweye icyesi gute yayinyweye kwa kwa mubwiye ngo ikekembura munda ayinyweye ahubwo yumva karabyoshye arakurikirana cya kabiri mugomba kumenya ko baradufite abazimu baba dukurikirana bo mu miryango utangira kubwira umwana rero ngo gakekembura munda kandi ngo hari umudayimoni wo muri famiye zanyu muzimu uri hafi aho ngaho urimo kugenda gutega amatwi kumva ararekereje aravuga ati anytime namwinjiramo nawe utangira aho akamubwije ukuri ngo umubwire uti ibi bintu bigenda kunuku wabimodera muri ubu buryo ugafataho gake ugakomeza ubuzima ahubwo umubwiye ngo bikekembura munda ngaho nari n'ababyeyi babibwira ko umwana wabo atabikora yewe burase biriya bintu yabikora yewe ibuka nawe imyaka 15 ugifite 15 uburyo wari ushyushye ibuka uburyo ugifite 17 wajya kubyina rambada ibuka ukuntu wajya gutambura ugenda ubyina Oliver Ngoma noneho umwiyumvishe kandi icyo gihe wabaga uri kuyumva wagiye kuyivumba mu baturanyi noneho we afite interneti hano inyuma kamera dari kukumva arumva
akinyuma ejo numvise yiharya wese sinzi yo numvise abanyarwanda yewe tatwe numva ngo niba ari tatamura ndamutatamura yije we ndamutatamura ni mutatamure nanaza ndirimbo ntago njye nziwe umwanya ariko hari ukuntu noneho mfata nkashyiramo wenda tuvuge jugumira najugumira kabiri bagahita bameze isa nayo kuko kundi bya algoritme bita bisa nayo gakuri komanda ngiye kumva kuko nari ndimo kwikorera akazi ngiye kumva numva barekuriyemo ndamutatamura ndatega amatwi tatamura ndavuga noneho kambaye abana basigaye batatamurana abana banjye nzajya mbafata mbabwire ngo ibyo bintu ngo nyamuneka ngo muramenye iki njyewe experience mfite muri bano bana reka nkubwire uribuka ibintu byigeze kuza byitwaga ngo ni catchup yego catchup barakugenderaga bagafata imbobo zose za marine za Nyabugogo bakagufatira abandi bana batakaje amashu kandi koko harabo byagiriye umumaro bakagufatira binjiye mu biyobyabwenge n'abandi basigaye birirwa basinze ubwo icyo gihe njye ndibuka ko umwana wanjye yigaga mu rugando ubwo simvuze uwo ari we umwana wanjye yigaga mu bana bacu bize muri nayini muri zino za ecole primaire do ni imana yonyine yabirindiye ubundi byari byarangiye warakoze kundi na mana kuko niho nize noneho abakoboyi nyuma nibwo bavuze ngo babonye bikomeye nibwo babahaye ishuri rimwe ngo ryakagugu ngo bariho bazajya bajya kwiga ariko ndakwinga abana bari bashize umwana wanjye arazaga akambwira ati atuzi n'ibindi ni ati twigana n'umwana ngo niba yitwa Tereza ngo akwemo inda uyu mwana w'imyaka umwana wiga mu wa kane pirimeri amenya ko bakuramo inda ntaranamwigisha wenda ngo mubwire nti inda iterwa byagenze ukunuku twebwe twakuze tuzi ko umwana ngo yinjirira ngo mu kanwa ngo agasohokera mu mukondo none umwana ngo azi ko ngo bakuyemo inda ibi bintu ndabigirane ubwo ngo hakabamo n'abandi ngo bari ngo niba ari ba kadogo ngo biganaga nabo umwana akaza afite imbunda n'amasasu urumva ni hafi y'ikigo cya gisirikare ukuntu hariya mu rugando umwana akaza yakurikiye akavuga ati baginga umwe akopfura muri musanzwe imbunda ya nyayo n'umusozi wa nyayo ya nyayo nyine ubwo baba barimo bagakomakoma bagahamagarana bakabwirana wa mwana bakamwoshyoshya gake gake agasubira mu kigo agasiga ibyo asigayo akaza udakaza akavuga ati njyewe rero ngo umva nayirayeho ntumbaze ngo ninye none umwana nka maze yakubwiye ko ngo yaraye kunye ati njye yambwiye ko ayiraraho kandi ko adashobora kurara iwabo hanyuma ayiraraho ye ngo aragenewe akajya muri geto hanyuma se bikagenda nawe none se ntabwo wibuka igihe mineduke nawe ubwayo yageze ikabivumbura kumbe hariya mu mujyi uhagera ukabona abakobwa bafite bya biperike bigera ku mugongo gutya kumi mu kanyari yambaye iniforume iniforume akayikuramo agahita yikubita mu imbaga agahita yambara agakora cyangwa akamini akarenzaho kamukonda uti mukondo wazi agahita akubitaho wigi agasiga tiro na ruja revuru ubundi ugahita ubona ni ewana ni igikumi ni igikumi ni mabeshura indi ya nyuma uwo mwana akajya kwigana n'uwawe umwana wawe ukazagira amahirwe akabirokoka wenda kikwiriye gufasha n'ababyeyi kugira ngo iki kintu bagicike bajye babaganiriza kenshi kandi umwana umugire friendly umwana ntabwo azamena igikombe hariya kandi nawe ushobora kukimena ngo ufate inkoni umudihe ejo azakubwire yuko yigana n'umwana uyiraraho ntabwo yabikubwira umwana ntabwo azatambuka hariya ngo nahura na mugenzi we ubona barimo bagenda baganira bongorerana ngo umuzane uhite uhondagura utazi icyo bongoreranaga ngo ejo azakubwire yuko wa mwana yamubwiye ati tuzasohokere mu migano kuko ariho hatagurwa buriya loge zirahenda ntabwo twayabona tujye mu migano ntabwo umwana azabikubwira mwige kwegera abana banyu umugere ku mutima unamuhumurize unamwibutse ko ubuzima bwe buri mu biganza bye umuganirize kuri rwa rwego wihuza nawe n'ibindi nushaka kuba ubiretse ese ubundi wagize ngo uyubona ni ukuvuga ngo
wenda nchoreje kuraka abantu benshi abantu benshi birukanka mu mitungo eh ndunda runde enshakishe nshire wano nuruzuze eh ibingi bigomba kumera gutya na gutya na gutya abana bakagenda bagahonera muri televiziyo bakagenda bagahonera muri internet ntuzi riva nirizima hanyuma se numara kurunda runda ibyo bisigarataka ariko ukazabisigira abantu badashobora kubirinda byo bizabikumariye iki ntacyo gasanga waracumujwe nakamanya kumutsima gusa ugomba kubirunda ariko karunda nunda nabantu bazabisigarana nokwenda byonyine araka ngo tunibazaga kuri iyo ngingo yo kuba friendly n'umwana ni haraho bigera umwana kumva gufiteho uburenganzira na access nini cyane wowe nk'umubyeyi kugeza ubwo guca amazi ikaba byanabangama mu gihe ufite abashyitsi nk'abicyubahiro akumva ko nimba ufite na papa agomba kuzicara ku biro bya papa bakaganira amwe muri sana oya byo ngibyo rero dore ukuntu biba bimeze umwana atangiye kuguca amazi nanone uramwicaza none se reka nkuwe nk'urugero tubura ikinyafu uzajye mu nsengero zingi zizabarokore no muri za kiriziya ngo ndajya ngo muhitemo nabicunga aho ngaho muhagaze mwumve ukuntu abana baba barimo kwiriza umwana agahita amucomeka biswi mu kiriziya agahita amucomeka agacupa ka wembe ka yembe agahita amukubita yawurute mu kiriziya hakaba hari kiriziya umupadiri uri sever ubabwira ngo abana banyu bajye barira mu rugo babirangize babone kuza hano hano ni ugusenga ntabwo babaje ku meza cyangwa se uzajye no mu materaniro y'abahamya niwumva ari umwana ukopfoye ntabwo byakunda ahubwo nagira ngo n'abana bajye bajyamo abana bajyamo ngo ni ukuvuga ngo amabwiriza baba bafite ni uko umwana iyo arize uramusohora washaka ukajya muri metero 300 uvuye ku nzu y'ubwami ukamujyana inyuma ukamubwira niyo yaba afite amezi 6 uramubwira umwana atangira kumva kiri mu nda wiseka si mo uramubwira ngo urongera kurira mu materaniro ndagukubita zikunukeho kuko bibiliya bivuga neza biravuga ngo umwana iyo umukubise umunyafu ntacyaba ahubwo muri urinda ubugingo bwe kugikuzima ngo urinde umwana w'umunyafu aba mwanzi bibiliya rero niko bivuga none abandi bakavuga ngo reka ngo umwana ngo batarageza igihe cyo kumva nase niba atarageza igihe cyo kumva urumva azumva ryari egora gukise iyo muntu myaka mukubita ibyo atongera umwana ugahita uca akanyafu nta nubwo ari kanini reka kuko buriya ushobora no gufata nk'akangana gutya none ubwenge bwe bukamubwira ko ari kubabara yego unaguraho udukino abantu bakina kuri tiktok bagakuramo ukuboko bakagushyira hano bagafata igipupe cy'ukuboko bakagishyira hano bagitema agahita yikanga akababara nk'aho batemye ukuboko ke koko n'akangaka rero burya kaba gahagije ufata gutyo ukagira gutyo by'ikimenyetso kandi atari kubabara ariko akabyumva mu bwonko ko niyongera kurira mu materaniro ibyo ngibyo rero wivugisha ngo umwana ngo ushobora kumwimenyereza ngo akazakwicaraho ngo abashyitsi bahari gute ni kwa kundi umwicaza ukamuganiriza ukamubwira imipaka ye ikibazo dusigaye dufite abana ntibakigira imipaka umwana arumva yarira akaboroga amasaha 3 ariko ubwo uzi ko urimo no kumwica mu mutwe ari wahandi azajya arwara umutwe udakira ararira asararizwa n'iki ari imbaraga mbi arimo guhamagara twebwe mu kinyarwanda baranatubwiraga ngo uwo mwana urira gutyo ngo aba ari inkunguzi arimo arasura amarira aho ngaho ntashonje ntago afite pampa ngo iramubangamiye ngo yayikoreyemo kaka si byo nta kibindo kimuriho ngo inkari wenda ngo zirimo ziramurya nta kintu kiri kumurya abahanga bakorera noneho buriya bamenya n'amarira y'uruhinja ukamenya iyo arize gutya haba hari ikibazo cy'iki yego afite ibitotsi kumenya ngo arize gutya ubwo arize gutya arashaka gusinzira ubwo arize gutya arashaka ibiryo arashonje ubwo arize gutya hari ikintu kiri kumurya mu mwenda we ubwo arize gutya hari ikinisho cye bamwambuye amarira y'abana b'ababebe burara aratandukanye ntabwo barira buri gihe kimwe bagira komunikasi we rero nk'umubyeyi wakagombye kuba uzimenye noneho niba uwo mwana waramureze ukamukurikirana gutyo azaza kukwicaraho mu bashyitsi se
atangire kurigata ibirahure by'abashitsi n'umugaburira umushitsi abe arengeje ukuboko atangiye gufata mu birayi bye n'inuza n'inyama zitangiye kuzikorera ibyo ni ibiki muri umwana umuhimi paka ukamubwira ngo kandi njyewe nari mfite nyogokuruza byara nyogokuru iyo yakurebaga gutya wahita kumenya icyo akubwiye utanavuze n'amagambo menshi urazana ikintu cy'ikiburi aho ngaho uzana ubugoryi ntabwo bikubwira bari bazikoreye ariko aho ngaho byaratujabutse yego mu minsi ishize ubwo miserinja mu kiganiro nyine mu minsi mike ishize umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsiyeri yahaye gasopo abantu batandukanye akoresha imbuga nkoranyambaga ariko anakomoza kuri Pastor Mutesi na Pastor Claude aravuga ati kuba bafite n'ayo matitire y'ubupasiteri bagakora ibintu bigayitse nk'ibi ngibi ibintu byabo tumaze kubirambirwa kandi umwe mu bavugaga yuko wowe ari bwo buryo bakoresha kugira ngo biblandinge ari nabo bakreatinga ayo makontenti kugira ngo bakomeze bavugwe urumva ikibazo kivuka ni amazina baba bamaze kwiha kuba bakora biriya bakabiteranamo ubuse ari abantu basanzwe civilians ako harya buriya abapasiteri nabo n'abasivili n'abasirikare b'imana nanga ari abasivili ijana ku ijana bafite ibintu bindi bafite urundi rwego baba bahagazemo nk'aba metre spirituelle tujye tubyemera gutyo ni ukuvuga ngo hari ababafatiraho urugero hari abababonamo bamodo babo hari ababafatiraho nyine icyitegererezo noneho barangiza bakaza guterana amagambo no gucyocyorana no kubwirana amagambo adashinga ugasanga mu by'ukuri ikintu twinjiyemo ni ikintu cyo ku kwanza muri aba bana sebyarega urwo rwego rw'abapasiteri kuko uzatangira kuvuga pasiteri aho kugira ngo umuntu yumve pasiteri mpyisi aho kugira ngo umuntu yumve pasiteri ugira abantu inama ubafasha mu buryo butandukanye werekeza abantu ku butungane ahubwo uhite wumva abapasiteri bakina puranka abapasiteri birirwa birizariza akaza no gucana umuriro nimara gucana umuriro abantu baza kuwota agahita avuga ngo banyoteye umuriro guteze kandi aribo bawucanye bonyine bari abana twarakuranye akagufata akakurya inkonji yamara kukurya inkonji nawe ukamurya indi wamurya indi agahita yirukankira kuri nyina ngo kanaka ngo arankubise nyina akabazanye n'imizi n'imiganda akaba arakuripuye akagukubita umutego akakurambika hasi akakuribata ngo umukubite uyu mwana kandi aricyo cyakubanje ese ubwo wasobanura gute ukuntu umuntu aza kumbuga nkoranyambaga ngo barambaze ngo banyishe sinapfa ngo bantera nkajya ngo bamuteye siteresi ngo baranzengereje ngo ntibatuba mumeka ngo basi ngo kandi ari wowe ukora puranke ugatuma baza kuvuga ngo nyine uhubwo ubuyobozi buriya bwaradufashije ariko ku rundi ruhande rero ubuyobozi buratuma tutamenya n'imiceri imiceri yaboreye muri depo ubuyobozi buratuma tutabomora ariko nanone byaterwa n'uburyo ubomoramo nyine barakabyaga mwana barakabyaga ahubwo bari baratunze kubakebura Claude yumvishe impanuro cyo mukundira mbega se utazumva wowe ninde wakwishimira ko ejo n'ejo bundi bagufata bakagushyira ahantu utongera kuvuga kandi ukunda kuvuga ariko ati niyo ngiye gukora amanyaga nzabivuga none se sibyo ntabwo ajya avira mwaho none se sibyo niyo ngiye gukora amanyaga nzabivuga ni ukuvuga ngo iyaba babikoraga atabatitwa abapasiteri usibye ko n'ubundi nyine buriya baba baduhaye ishusho y'ubupasiteri hano kuko nanone iyo wumvise amagambo ava mu bandi bapasiteri n'abavugabutumwa bafite amabanga noneho y'inyuma y'indani mu bintu by'amadini ntabwo urumva undi ngo umwe wavuze ngo nyabugogo ngo bigingo niba bizagenda gute ntabwo urumva avuga ngo hari abantu ngo bafite ngo amadini ngo banakomeye hano mu gihugu ngo ibyabo biramutse bigiye hanze ngo isi yabota bariko baravuga we data we gusa njyewe nasaba ahubwo ntibazihanangirize barabonyine bazihanangirize na bari ab'ubuhanuzi hari abandi hari n'abandi b'ubuhanuzi baza ngo na 94 ngo bijya kuba ngo mwari mwahinduye ubusa ngo ubuhanuzi ngo bw'abahanura kandi u Rwanda ntabwo ari ikirwa u Rwanda ntabwo ari igihugu gituye cyonyine
Urwanda ntabwo ari igihugu kiri cyonyine ku isi ku buryo buri gihe ari cyo gihanurirwa amahano. Gutese. Gute. Ni ukubera iki aho amadini yaturutse hataba bene buriya buhanuzi. Ko ari cyo ngiye mba mbaza. Ni ukubera iki hataba bene buriya buhanuzi buvuga ngo bigiye gukomera, ngo bigiye gupfa. Noneho nabonye n'undi uvuga ngo Trump ngo urawa uherutse gutorwa muri Amerika ngo ingoma yangizarangizanya ngo no kugaruka kwisi mwabantu ngo ni kugaruka kwa Yesu mwabantu mwe ko muzi uburyo amadini yaduka bagiye bahanura imperuka muri za 1700 na za 1800 izo meruka nizibe ejo bundi muri bibiri baradutogosa bamwe bajya kurara ku mastade none tugeze 2024 bodaboda zacu baraziba bodaboda barazitwara. Ejo bundi nanone mbere yaho gato nyuma yaho gato ya 2012 ngo abamaya bahanuye imperuka abantu barara bapapayitse byose biranga none tugeze 2024 uhaje urimo kuvuga ngo hari inka zabazwe ngo hanyuma ngo bwizo nka ngo ni ibisobanuro arabyumvise bigeze hagati numva gukomeza kubiba amatwi no guta igihe navuga ngo abantu buhanuzi baza kuduhanurira ibibi. Ntabwo abanyarwanda aribo ruharwa. Ntabwo twaremewe ibibi. Bunitwe twaremewe ibibi. Narabivuze kenshi ndabisubiramo n'uyu munsi. Abantu bumva ko buri myaka 30 muzayamuza kunywa mu Rwanda. Mufatanyije n'umuyobozi wanyu ari we witwa Sekibi Satani Lusiferi. Tubahaye akato turabamaganye. Turabamaganye u Rwanda ntabwo ari igihugu bajya kunywamo mugende mujye gushaka kandi mugwa cyangwa babohereze mu ngurube mu mugana ujye ukugwa mu nyanja uwo mugana bawohereza abadayimoni Yesu abohereze mu mugana umugana ujye kugwa mu nyanja ntabwo dushaka amashitani yongera kuza kunywa muri iki gihugu turabyamaganye iyo umuntu aburya kwatuyeho ibintu bibi akaza kuguhanurira ibintu bibi. Igikorwa cya mbere ugomba gukora ni ugutokesha toka Satani kwa jina la Yesu. Nta kindi. Kandi mutazaya muvuga ngo ngusenge ejo bundi ngo kwavuga kagararanye n'abacwezi ngo none ngaza ngo waje kuvuga ngo kwa jina la Yesu gute. Impamvu mvuga kwa jina la Yesu ndayizi. Imbaraga za Yesu ni ndashidikanywa kandi Yesu mvuga atandukanye n'uwo muvuga murimo kuzana ibinyoma aho ngaho. Yesu agararanye none n'abacwezi munabyumve. Mutazajya munavangura ibintu kuko mwebwe babigishije Yesu urwanya abacwezi ntabwo Yesu arwanya abacwezi muri ibeshya. Yesu ukuri Yesu tuvukana Emmanuel Imana turi kumwe ahagararana n'abacwezi akarinda abanyarwanda akarinda abanyafurika ntabwo ibingibi mubyumva kandi kubyumva bizabavuna. Narababwiye ngo hari igihe kizagera mupfukame musaba imbabazi abantu mwambitse cyasha mukabahohotera kubusa. Mani mbabare kuba kano kantu nkavuze ntagateguye. Nababwiye ngo hari ibimanuka aranye mu buryo ntazi uburyo bimanutse. Mujye mubyakira gutyo. Ntabwo twemeranya n'abantu, sibyo? Njyewe n'abandi banyafurika, njyewe n'abandi banyarwanda, turi abanyarwanda twumva dushakira ineza y'u Rwanda. Ntabwo twemeranya n'abantu baza kutwaturiraho ibibi ngo ntabwo tubyemera. Icyo kintu mucyumve, munakizirikane, mugende gakeye. Ko twarabibonye ntabwo ihwa rikwica kabiri ngo niba ihwa rikwishe kabiri waba utagira ubwenge ntabwo bibaho. Kandi mu kinyarwanda bavuga ngo utaribwa ntarinda. Iyo wibwe rero umenya no kurinda. Iyo wibwe umenya no kurinda ntabwo ibyo bintu tubyemeye ntabwo tubyemeye. Mpagaze hano ndabigamburuje ndabivuguruje ibingibi bavuga. Ndabivuguruje kukubwira ngo biriya ngo biriya ngo birangwe manda ya Trump ngo izarangi ngo izazana ngo no kugaruka kwa Yesu gute kugaruka kwa Yesu se Yesu ntahari ubwo Yesu arahari ari muri njyewe. Yesu arahari ari muri wowe. Yesu arahari hagati yacu. Yesu arahari. Yesu ari hano ku isi mu buryo bufatika no mu budafatika. Ahubwo kuba mutabizi ko ahari nibyo bituma mwirirwa mu mahano no mu manyanga. Kuba mutabizi ko hari niyo mpamvu mwigira ibyo mwishakiye muhora mutegereje ngo igihe ngo ijuru ngo zirizazingwa nk'urupapuro ngo n'igihenga ibyo ku isi ngo bizashiririzwa no gushya cyane. Ntabwo ibyo ku isi bizashiririzwa n'umuriro uyu nguyu ducana ngo cyangwa ngo n'amazuku ngo aturuka mu ijuru n'aya magambo yonyine ubwayo n'umuriro ndi kubasukaho
kuko mu myaka 10 ishize cyangwa 20 sinari kubivuga ariko mutinye gituma none ninyuka nkabivuga ngo ariko ngo noneho ngo satani ngasiga akora ku mugaragaro akorera muri mwe akorera muri mwe yishushanyije yihinduye marayika w'umucyo ariko tuzamurimbura ntago tuzamwemerera ntago tuzabemerera kurimbura abantu kuko ntabwo ubuhanuzi bwa kagombye kuba bubwirwa isi yose ntago bubwirwa u Rwanda gusa mucece kaho ngaho nje ndi leta nakabaye mbakusanya mwese nkabambura mikoro yes nkabambura mikoro udashoboye kuvuga ibyiza ngatwaturireho ibyiza udashoboye kutubwira ibintu birubyurura imitima udashoboye kutubwira ibintu bituganisha mu iterambere udashoboye kutubwira ibintu bituma urubyiruko rubona akazi udashoboye kutubwira ibintu bituma abihebye impabe zihaburwa akamburwa ijambo mwamuvuga iki ufite ibintu mutwikoraho mudashobora kujya kubikora iburayi ubikora kabiri bakagufata bakajya kukuweka ahantu bakamana bana kukip bakabakubitseho gato bakabanza bakanagusuzuma indwara zo mu mutwe ni gute abandi babyuka bakora ega harabo nje nsanga no mu masoko abandi bari gutandika intoryi abandi bari gutotora imiteja abandi bari gutonora ibishyimbo abandi barimo gutonora tungurusumu abafunga imifungo y'intoryi abafunga imifungo y'imboga undi ari muri yesaraje mube maso bari gushakisha ubwo babandi barimo gukora ibyo ngibyo bagatangira kugenda bamusorora mwamuha ijana ndamuhamagana ndamuha igihumbi ndamuhabita ni ibiki muvuga ibyurura imitima baravuga kuri gupingana n'imana yabo pingana n'imana yabo se gupingana n'imana yabo bimbwiye iki niba imana yabo atari imana y'ukuri niba mpagararanye n'imana y'ukuri akaba ari imvugisha ibi ngibi bintwaye iki gupingana n'imana y'ikinyoma ibabeshya kintu binwaye pe yego message yumvikanye message iratambutse mu buryo butari buto cyane impera z'umwaka abantu benshi bakunda kuzikanga bageze ubwo hari n'abagaragaza yuko aricyo gihenga impanuka nyinshi ziberaho cyane zo mu muhanda impfu za hato na hato n'ibyo bitandukanye ntizari igihe impanuka zitaba nta n'igihe abantu badapfa aha ariko ubu biriyongera mu mpera z'umwaka oya nuko beshya yego twategura gute iki gihe gito dusigaje kugira ngo umwaka urangire tuzinjire mu mwaka utaha hari byinshi ku buzima bwacu byagiye ku murongo abantu bakeneye kongera ubundi ni ukuvuga ngo n'ikintu gituma gutera imbere kwacu kugorana ntabwo tuba maso usanga turangaye nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa ugatangira kureba ku by'abandi bagezaho ukumva wowe urihebye ariko ikintu cya mbere ugomba kwirinda ni ibitekerezo bibi ibitekerezo bibi cyangwa se ibitekerezo byijimye uzajye ubireka bize ego abantu benshi baravuga ngo none se ngo ubungubu niyo ntangiye gutekereza ngo ku byaha nakoze cyangwa ngatangira gutekereza ngo ku mishinga ntakoze ngo ntashyize mu bikorwa ubwo ngubwo ngo sinakagombye guhita mbyirukana bireke bize ubitekerezeho neza urebe n'icyatumye utabikora ucyakire numara kucyakira ukibwire ngo ebyen nakumvise ko unyibukije ko hari ibyo ntakoze muri ano mezi 10 ashize tukazigeze mu kwa 11 hanyuma rero ngaho utambuka ugende kuvuga ngo iyo umaze kumenya neza uruhare wabigizemo kugira ngo bibe bitaragezweho nibwo none utangira gutekereza ngo uru ruhare none narushakisha ye muri ano mezi abiri ashize kwanza umwe babiri ntagarabiri abiri tugeze muri 13 twitaye 13 z'ukwezi kwa ubona kuvuga ngo dusigaje ukwezi n'igice dusigaje iminsi itageze kuri 45 umwaka urangire icya kabiri ntukajye umera nka eponje ngo ugotomere ibyo usanze byose urabona ku mbuga nkoranyambaga ibintu bihaba ubu ni ukuvuga ngo hari umuntu uhera mu gitondo yumva akana karavuze kandi wenda atagamije kubikoramo analize ahubwo gusa ari uburyo bwo kubirangariramo gabanya imbuga nkoranyambaga pe nibiba ngombwa ujye ufunga telefone ufate umwanya witekerezeho udafite telefone nibiba ngombwa uburetse ufate nk'iminsi ibiri muri iyi ngiyi dusigaranye ujye ahantu ku mazi utekereze witonze utari kumwe na telefone uzahava wabonye igitekerezo
icya gatatu aho kugira ngo uhangayikishwe n'ibyo utagezeho muri uno mwaka tangira ureba ahubwo ibyo wagezeho niyo kaba ari akantu gatoya niyo yaba ryaba ari isomo rimwe wize niyo yaba ari umuntu umwe wapfashije niyo byaba ari niyo byaba ari donc akantu gatoya niba ari n'umwana wajyanye mu ishuri niba ari na gake ako kantu kishimire numara kugashimira urabuhaye isanzure kugufungurira muri iyi minsi isigaye igitangaza cyawe cyakire icya kane hindura imibereho ugira hari ukuntu umuntu aba akennye akavuga ngo ntabwo biri kugenda sibyo ngo nta kigenda yivemo niba nta kigenda wowe genda niko bakubwira bakubwira ngo niba nta kigenda wowe genda soka muri iyo nzu soka muri comfort zone kora sport sport ni kunanira cana radio ubyina umuziki niba nta muziki ugira nyine ubwo ngubwo nturi bubure n'ikindi kintu ukora na wenye muri azi yabakora gym ngo zo mu cyaro bagasuka amazi ahantu hari kunyerera bagafata ku giti ubundi akakora gym koko ntabwo utatu video uratubona bon icya gatanu rero jya woroshya ubuzima wirinde kwinshingano nyinshi ushobora gusanga impamvu ibintu byose utabigezeho ari uko wihaye wipashije muremure gatandatu rero nukora ikintu cyiza ntukajya uhora buri gihe wumva ko ukeneye ko bakigusubiza niba ufashije umuntu niba ari umurwayi usuye niba hari abantu ugiye utwerereye niba ntukazajye uhora wumva hari ikintu bimeze nk'aho bagufitiye ideni uzabaho neza cya karindwi yari nacyo cya nyuma ukwiriye kubaho none va mu bya kera va mu bya kera reka guhangayikishwa n'ibya kera byatambutse ngo bigumye kugutera igihe kandi utagishoboye kubihindura reka guhangayikishwa n'ibizaza utari wageramo barakubwira ngo ejo hazaza ni inzozi ejo hashize ni kwicuza ni ukwicuza ariko none uyu munsi wa none ni impano gumana iyo mpano rero uyibyaze umusaruro tubanze twamamaze kano kantu kararyoha kasa na energy drink ni energy drink ya fresh gura 500 kuri butike alimentation ndetse n'igihe atandukanye barangira abantu bagakura kuyirangura utayifite mu iduka ryawe hamagara 0728213044 ubundi ibintu bijye ku murongo izo mpano kuzigenderaho biraduha umwaka mwiza biratuma muri ino minsi 45 isigaye uri bugire ikintu ukosora hanyuma kubera ko washimiye wa muntu wakwemereye ari ukuntu abantu batwemerera mutahe ariko hakazamo ikintu kimeze nk'igihu akakubwira ati ntabwo birakunda nzakubwira none ahangaha ni wemera gushima ibyo ufite uwo muntu wakwemereye umutaya akaba yari atarawuguha arawuguha arawuguha ucuruze muri ino noheli na bonani yego wakira gute umuntu uvuga ngo men are trash uwo muntu aba afite ikibazo ushobora kuba wabona abagabo nka trash ubundi ukuntu bitangira benshi bavuga kugira ngo men are trash hajya n'ibyavuzwe na wa mudamu w'umufeministi yego ashobora kuba yarajyanye ikibazo n'abagabo akananirwa kukigobotora niba atari ko bimeze rero ashobora kuba yarinjiye mu kazi kamuhemba bari abantu bakora biriya bintu bahembeshwa ibitiyo noneho mu gukora akazi nk'uhembwa no guharanira cyane iyo feminisme abihemberwa bikarangira bimubyariye radicalism guhengama cyane agahengama agira ngo arimo arakora akazi ariko bikarangira byangije umuryango kuko ntago ntekereza ko mu byo dukora byose uko mbona abagore cyangwa uko mbona abagabo niba ndi umugore sibyo byakagombye kubangamira imibanire nakagombye kugirana nabo kuko imibanire nakagombye kugirana nabo ntabwo mpera kuwo twashakanye niba dufitanye ikibazo mpera kuri data wambyaye men are trash se iyo abagabo baba trash nari kuvuka gute kandi ntanga yanjye njyewe mugwiza
mvuka ku ntange byiri iyo umugore niyo umugabo zahuye havamo embryon fetus ndakura ndambamba njewe iyo yo spermatozoid itaboneka nago nari kuvuka ntago rona ahita mvuga ngo men are trash none ni gute umuntu wagize se akanamurera akamukuza akamugira uwariwe ashobora gutinyuka kama ngo men are trash sibyo kwadi na gastori kajya kavugwa ku bintu bijyanye na se n'iki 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 niba rero ugeze ku rwego rwo kuvuga ngo men are trash wakagombye no kushaka mu psikologa akakuganiriza akakuganiriza kuko niba tarakazi no niba niyo byaba rakazi niyo byaba rakazi ako kazi nukuvangarega bari abantu baradushuka bari abantu baradushuka bo bajya hagati yabo bakubahana buri muntu akamenya uruhare rwe mu muryango noneho kuko abo mvuga ni bande n'aba bayoboye isi uzasanga bari abayoboye isi niyo bidakunze cyane ageraho bakagira gute bagatandukana mazima bagatandukana neza banacana mazima umwe akafata ibye n'undi agafata ibye ariko baba bagira ngo bidatangira gukurwamo imisoro kandi bageze ku rwego rwo kujya kubiraga abana babo n'iki bagahita banabijyana ngo muri za charity ariko ari uburyo bwo gukwepa imisoro no kugira ngo nakore ibinyanga ntibazateze ngo umuryango uje hanze ahubwo bakagira gute umugore akajya hano umugabo akajya hano hariya noneho ni ukuvuga ngo nunakurikira kuki se abafite umugabo nyine cyangwa abafite umugore ni ukubera ko mu by'ukuri mu ntangiriro yemeraga akamaro k'umuryango ariko noneho nyuma kubera ko bashaka gusenya isi baraza bakakubwira ngo tuguhaye akazi ko kuvuganira abagore cyangwa se ariko ntako kuvuganira abagabo nzigahari cyangwa tuguhaye ko kuvuganira abana akenshi na kenshi bafatira aho ngaho kuvuganira abagore kuvuganira abana noneho ugakanda ababyeyi ku bw'abana ugakanda abagabo ku bw'abagore uyu murasenya umuryango bikarangira icyo kintu wirunda umuriyemo barakubwira ngo ikintu ukoze iminsi 21 kigeraho kikaba addiction yego niyo mpamvu niba baguhaye akazi ko guharanira uburenganzira bw'abagore wakagombye kujya ugeza igihe ukicara ugakora meditation ikugarura mu murongo uvuga ngo ariko se ko mparanira uburenganzira bw'abagore se abagore bashobora kuba abagabo badahari iyo utabikoze gutyo rero ni hahandi uzisanga warahengamye usigaye uvuga ngo men are trash men are trash kandi warabyaye n'abana b'abahungu nabo bakeneye uburenganzira men are trash ufite basaza bawe men are trash hari ikintu udashobora gukora ukiyambaza uwo mwana w'umusore ugukorera aho ngaho mu rugo men are trash niyo naba naravutse ngasanga data yarantaye sibyo niyo naba naravutse ngasanga data yarashatse kunkubita inyundo mu mutwe ntabwo navuga ngo men are trash bari abantu munabimenye mbibabwire uno munsi rero ndangurure n'ijwi isomo mwaje kwiga ku isi ryarabatsinze mwaratsinzwe mwebwe bande abantu bavuga ngo men are trash abafeministi amasomo mwaje kwiga mu isi yarabatsinze nimugira amahirwe imana izabemerera mugaruke kwiga nimureba nabi roho zanyu zizabungera nyuma y'urupfu icyo kintu mugomba kujya mukigendamo gake kuko iriya miryango n'udutsiko tuyoboye isi ntabwo badukunda baratwanga iyo utangiye kugenda mu kirenge cyabo rero ukarepeta ubugambo bagira bwo gupfobyanya propaganda ukaba complice ukaba umufatanyacyaha wabo cyangwa ukaba icyito cyabo kuza kurimbura umuryango hano hari n'umwana w'umukobwa wababwije ukuri ari kubwira ati mutuvane ibyo bintu twe tuzi ko umugabo afite akamaro ibyo bintu byanyu n'ibikomere mwifitiye na za turama mwifitiye mureke kubidukururiramo twebwe nk'abana b'urubyiruko murimo muraturoga no murasenya umuryango nanjye niko nababwira kirazira kikaziririzwa niba narabyaye umuhungu nkabyara umukobwa afite uburenganzira n'umuhungu afite uburenganzira ndo kuvuga ngo haranira uburenganzira bw'abagore uharanira uburenganzira bw'abagore gute se ahubwo waharanira uburenganzira bwa kiremwa mu n'ivi kagira ntabwo urimo kurera isi ahubwo urimo urorora ingeso mbi se abakobwa bazatangira kujya babura abagabo bakajya gukubana
kandi romebe ntangwaje uyu munsi rimpo ni mama garura bi urabari wewe witapa z'abagore z'abagabo bazajya batangira kubona umugore aho kugira ngo umugore azamutoteza munyeho mu nzu ye yiyubakiye agahita atangira kuginduba ubundi niwe mugambi n'ukuvuga ngo hari ikintu cyo kugabiranya abagore n'abagabo kubateranya kugira ngo noneho sasa ntibumvikane ntibabane noneho nibananirwa kubana ubwo nyine umukorombya uhita ubona akazi mukorombya numara kubona akazi biragenda bite si nyine narimbutse buno butaka buzaturwaho n'abandi mwega mwagiye abana banyu bose baragindutse ibihindugembe abandi bariroshye mu biyobyabwenge kuko nta muhungu uzabona namara kubura umugore akagira imyaka 40 arabuze uwo yizera ngo babane cyangwa yamubona babana akatangira kumukanda abagore musigaye mumeze namwigize inshege navuze ko baranga ari ibishego bizarangira ubwa bushegabo birangira umwe agiye ha undaje hano wa mugabo aje kwiyahuza inzoga ubwo igihugu kizatabarwa nande ahubwo leta tube hafi nuko rero usanga imungu yaramaze kugera mu bantu ku buryo imungu yaramaze kugera mu bantu ku buryo usanga n'abakuru bafata ibyemezo ahubwo aribo bagenda bafavoriza rero ngo nguvuga ngo menari turashe ugasanga niwe uhabwa ijambo ahantu hose are ariko we sawa nyine ubundi mu kinyarwanda bavuga ngo umugezi w'isuri urisiba yego mugezi w'isuri urisi kandi ngo akamasa k'inkungu zikarigata mu bugi bw'intore bagahita bakarangiza gutyo reka nsoreze kuri iyi ngingo hari ku badamu bakunda kwigisha iby'imibanire ubwo ni imyubakire hagati y'umugore n'umugabo batemera ko umugabo yagakwiye gutegurirwa iby'ibanze n'umukozi wo mu rugo atagakwiye kumushyuhiriza amazi atagakwiye kumujyanira amazi muri dushe ngo ibyo yabaye rimwe kabiri gatatu umugabo atangira gutekereza kumuha akayumwitaho akaba aribwo yayoboka inzara yo gusanga umukozi agata wa mugore ibyo nabyo ni ukorora ibibi kudeze kandi none se umukozi ahabereye iki none se ko bazanye uburinganire bakavuga ngo umugore nawe najye gushakisha wa mugore ukeneye kuza kubyuka saa 2 kugira ngo aze kwirirwa ahagaze kuri shansiye cyangwa aze kwirirwa atunekwa kuri banke asinyira abantu amadosiye avana ibingi bajyana biriya cyangwa nashaka bari n'umucuruzi w'imboga kimironko kuki ariwe ugomba kubyuka saa 11 ategurira umugabo ntuza ngo nanjye ngiye kuvuga ngo ni ranche breakfast aranciye mu gitondo sibyo kuko ari we ugomba kubyuka atunekwa ngo arashakira umugabo inkweto n'amasogisi n'ibiki byose wa mugabo ariko ubundi ni ikimuga ko ariho ibintu byose binapfira umugabo ni ikimuga none se iyo bageze i Burayi hataho abakozi babikorerwa nande barabyikorera none kubera iki hano niba bikorewe n'umukozi atagomba kubaha uwo mukozi sibyo ngo akomeze kubaha imishyikirano igomba kuba hagati ya bosi n'umukozi n'ubwubahane bugomba kuba hagati ya bosi n'umukozi ahubwo akumva ngo ariho agiye kuzajya gupfurika reka n'umugore nawe akaza ngo ubwo arimo aratanga inama ngo umugabo wanjye ngo nahabwa ngo n'umukozi ngo isume kabiri ngo akamutegurira amazi yo koga yayamuteguriye kandi ariko ubuzima bwa hano busetinze ubwo murimo muraha abagabo rero urwaho cyangwa se na rezo yo kugira ngo bajye bajya ku gushurashura bitari ngombwa umubwire ahubwo abantu bagore babivugisha gutya ntabwo bazi ko hari abakozi babafatiye runini none iyo yihereranya wa mukozi ntari umugore w'umupasiteri wabivuze ngo umugabo yaramubwiye ngo uriya muntu nta n'igihumbi yansabye ubwo se ngo wari gushimishwa n'uko ngo nari kujya kuyahonga ngo indangamirwa hanze umugore byarangiye amutaye nta mugore wibuka w'umupasiteri wataye n'urugo akagenda akajya no kurongorwa hanze umwana ufite abana bangahe umugabo we ngo niba ari byo umugabo we ngo yaramubwiraga ngo namusabye ntera ubuntu ntabwo ari kimwe n'uko nari kujya kubisaba hanze abantu badashaka gukanguka ngo barebe uburyo isi iyobowe babigendere kure babe maso ntabwo bashobora gupfa kumva kino kintu ntabwo bashobora kumva igisobanuro cyo kuba
abagore mu bwenge bwabo hasibwamo umugabo n'abagabo mu bwenge bwabo hasibwamo umugore kandi gufata abagabo kabasiba ugasiba umugore mu bwenge bwabo babonye bigoye ikintu bakoze bakoze ku buryo umugore ari uzajya tuma umugabo amusiba mu bwenge bwe ntabwo wumva umutegurimo nkuvuga ngo ntabwo bari gushobora ni nko muri Edeni rega n'ubyumva muri Edeni nkuvuga ngo dayimoni ntabwo yari kujya gushuka Kayini ntabwo yari kujya gushuka Adamu ngo bishoboka ahubwo we yacunze Eva abari we aha afatirana none amaze kumufatirana Eva none ajya guhemukira mugenzi we Adamu n'ubu ngubu nicyo kibazo turimo kuvuga ngo uburyarya bw'inzoka Satani Lusiferi cyakiyoka cyakera Leviathani sibyo nkuko bibiliya icyita mu gitabo cya Yobu ubu ngubu kiraza kigakoresha umugore umugore akumva umugabo ntacyo amaze umugabo namara kubona ko umugore yamusibye mu bwonko bwe automatically nawe azagusiba mu bwonko bwe ubundi umuryango burarimbutse nta n'ikindi ni ukuvuga ngo bari abahanga bari abantu ni abahanga mu gutega imishibuka iyo utazi rero kugira ubwenge nk'ubwa DPG ngo ubivumbure baragutambikana ntabwo nk'uyu nguyu uvuga ngo umukozi ngo ntagagomba ngo gukorera umugabo uwo nawe ni ukuvuga ngo bano bantu kubumva keretse hari ufashe umwanya ukandika nk'igitabo kinini ukakigaragaza kabisa ukagenda utotora buri ngingo imwe urumva hari abafata umugore bakamushyira ku gasongero bakamusumbisha umugabo bakamushyira kuri wambonye kandi umugore ari iki ari urwabya rworoshye ntibanashaka no kubyumva hakaza n'undi uvuga ngo abo ngabo ni nabo bavuga bati umugore agomba kujya mu kazi n'ibiki n'agahahira urugo hakaza n'abavuga bati umugore agomba gucira bugufi umugabo ngo cyane kugeza ubwo ngo agomba kubyuka ngo akajya kumutegurira uzabyumvana cyane cyane abo mu madini aya ngaya y'abarokore bose rero bari wrong uvuga ngo umugore agomba gupfukamira umugabo ntabwo ndi kumwe nawe umugabo ntago ari uruhinja bategurira nk'abategura pamperise bamubinda ngo atabinyamo no umugabo ngo ugomba ngo kumenya ngo amakabogisa ye ngo nutayamenya ngo umukozi akaza yamenya umukozi wese kuki atayamenya acitse amaboko aho niho mumworohereza cyane bikazarangira asigaye ajya kunywa inzoga kuko azi ko hari uburimu yamufurire ikarangira asigaye ajya kurarira kurara muri za Arsenal na za Nuza na za Windsor arya amakipe yitwa ngo iki Windsor harya ni Liverpool na Nuza ari yitwa ngo ari ikipe imeze nka Windsor ni iyi Windsor ni vanye abizi se West Ham se ba West Ham oya hari kindi kitwa ngo ni Manchester United cyo kirahari Manchester United Liverpool Arsenal nande yindi Manchester United na Manchester City Real Madrid Barcelona FC Barcelona yego kuva Windsor tari kuza Windsor banza ragace ko mu Bwongereza nanone Windsor yabaza ari hotel iri hararuguru bahora bahindagurira amazina yigeze ku niyo ni wibutse none ni nibutse yego noneho nukuvuga ngo umubyeyi w'umugabo sibyo baramufashe bamugize ikitabashwa aho ngaho noneho bamaze kumugira ikitabashwa niho bizarangira nyine arimo kwigira uko yiboneye ariko afite inshingano rero wivuga ngo umukozi ngo ntago yategura ngo ntago yategurira ibyo umugabo agomba kumutegurira utangire kumvisha ko umugabo kuba yagera akabenguka umukozi abifitiye duruwa gute se niba yumva utamuhagije njye kuri njyewe nk'umupanafurikanisme njye nemera yuko ahubwo yanashaka undi wa kabiri aho kugira ngo avuge ngo agiye gufata wa mwana w'umukozi agiye kwicira ubuzima kubera iki babatenda disi bagahita bakirukanwa n'abagore bo muri izo ngo iyo umugabo yamuteye inda ahita avuga ngo niko kamwibambaje ahita amwirukana kandi akanavuga ngo ntazongere no gukandagira aho ngaho akagenda akabaho nabi na rwa ruhinja ahetse rusangiye amaraso n'ay'abana bawe
y'umugabo wawe rukajya gusufura nta bugingo bw'iteka mufite nta buzima bw'iteka mufite ndetse mbona amafoto y'akana kuri Instagram nyina yazinga zingiye mu ishashi y'umuhondo agata ku muhanda ako DC aka kana ko gasa nka kazungu hubwo sliding ni indi foto ara amafoto ego komana yanjye huko kameze nka kenda guseka dishi ko ameze nka ari hurureri ubwara kimara kukabyara ee kara kantu kari hepfo hano sibiyisurureri ibikiriya bita ngo cordon ombilical reba kantu kari kurenga kumwenda ara hasi kameze nkurura urwaro rwarugozi nyine rurera abana yene nabanje kujya ngo yanagataye gafite nka meza biri iyi si yanyu mirimo hano uziko yagataye kakivuka iyi ni imyenda ahubwo rero uri kugenda rugana yewe we uziko ari byo ni placenta mwokagira imana turashize none se ubu ngubu urashaka kuvuga ko uyu mukobwa atari bumufate iyi myenda ubu ntabwo bayimenya ni ikigoryi rega isi ifite ibigoryi byinshi sisigaye ifite ibigoryi byinshi iyo myenda na iyo foto nizunguruka kabiri iyo myenda irimo amarinye gutyo niyo sharpe ya move barabimenya amufati butumwana nta kindi gishaka gutuma umuntu atumwana nuburaya ahita bona uwo mwana aje kumubuza guhaha ngende bari amushoboza ziko muri abakobwa bicuruza ngo anababazwa nuko yagiye mu mihango Ndavuga ngo nago umunsi ndi gukora. Ngiye kumara icyumweru adakora. Ngiye kumara icyumweru ntakora. Mwagiye se mwita mujya kwa muganga bakabatera za nshinge zituma mujya muri eta yo kuba umugabo. Cyangwa yo kuba menopause. Nyine urumva iyo baguteye urushinge. Urura rw'amezi abiri, hari urw'amezi abiri n'urw'amezi atatu. Cyangwa bakagukubitamo noropura. Noropura kara k'imyaka itanu. Kara kagumya gacira umusemburo. Ukujyamo rona ibinini bamira bya microgen yego bira binini ntago nibuka irindi zina babyita we gapfu mu bugita ngo iki nabya cyicumi bujya mugura oya uretse gato usha babizi nabya basi ari byicumi se kari pirire dirandome ye ni morning after pee ye ni mo ndavuga bira bya badamu banywa ukwezi kose akagenda nywa buri munsi uyu munsi ku isahimwe kiriya kinini rero harunanirwa ku kinywa yenda akajya yibagirwa cyangwa yakinywa kikamumerera nabi bakamukubita none nako mu kuboko ni ukuvuga ngo uwo musemburo buri saha runaka urirekura uvuye muri karaga plastike ukamwisukamo uragenda ukamuvana ku kuba afite imyaka 25 28 se cyangwa ngira ngo ari n'ababishyiramo bari muri za 18 usibye ku bundi biri deconseye noneho ukamushyira ku rwego rw'umuntu w'imyaka 65 mu buryo bw'uko nta mihango yongera kujyamo yandibyo nta mihango yongera kujyamo ubwo n'ubushake bahita bujya muri 65 n'ikikindira no kumagara iyo arebye n'abatangira no kurwara indwara gucika umugongo kureba bikezi kugira isereri hari abananuka cyane n'ababyiruha cyane nyine harimo utuntu twinshi ariko aho kugira ngo ugeze ubwo ubyara umwana umurambike ku muhanda kuriya n'urureri ni ya nyuma washyiramo ako gapira ugahangayikana nako rero ni ukuvuga ngo aba yaranze gushyiramo ako gapira ahubwo agahitamo kuzajya abyarira umuhanda kanahera cyari umwana kanjya nitahire ndacyari mutoya ngushimire cyane ari ubwo ngubwo tugiye tuvuze iki ko bagwiza opono abagwiza mukomeze mukurikirane natwe cano yacu baze kudupiningira muyishyireho cyo ni kimwe cya kabiri shop y'abagwiza muri Kimironko ahantu bita kwa nanyi akora ni muri Kimironko urasibumbogo reka ta bawarenze mu izindiro hafi ya gasoko ahantu gutya hari agasoko mujye muhamagara kuri nimero ina yanditse hano mujye muhamagara cyangwa mwohereze message kuri 07 kuri 07 15 9 4 4 23 isibuka ndayifite mwana ndayifite umva ari cyangwa iyo nanyibonye nanjye ngiye
Eh mugende mujye muyihamagara cyangwa muyandikire. Ngiyo. Eh. Mujye muyihamagara cyangwa muyandikire ubundi babahe ibikoresho bijyanye no nibirungo nibijyanye n'imitako. Byarahageze. Yego. Right, ngushimire cyane amahoro y'Imana akomeze abane nawe kubifuza ka 5 in 1 T. Kubifuza ka 5 in 1 T. Nabashaka ubujyanama butandukanye birumvikana kuri 0785 35 067 67. Yego. Kubanywa agasembuye bo banyarukire mu kabari ba Ke Service Gin ni likeri nyarwanda ikorerwa mu Byangabo. Yego. Service Gin ni gin. Ya ndee numvise se bavanga kwazaga mu bitoki. Sinzi bikoze. Cha. Hamagara 0 7 8 2 32 33 70 nibifuza kuyirangura. Service Gin iraboneka mu tubari tujye dutandukanye na mabutike kandi ku giciro kinogeye buri munyarwanda wese. Umuntu twatangiranye akabagejeje hano big up. Ndagushimiye gihari. Yego, nangushimire cyane. Nakoze cyane. Ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Jinsha. Ibi si byo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri Sana Jinsha ndetse na Sana Energy Drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Kliniwere Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Jinsha ndetse na Sana Energy Drink kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Jinsha, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe.